murwanira ntimuzabibona ababihirimbanira ntimuzabibona muhirimbanire gukiranuka no kuzana impinduka iya mbere n'amahoro yego nikaze nikaze kuri Shiloh TV ugize neza gufungura iki kiganiro ndakwizeza kujya kuryoherwa n'ibiganiro byacu rero amazina ni Jacques Musonera guturuka kuri Shiloh TV nuko tujye tubigenza gutya nyine tuketa tuzana ibintu bishya kandi bifatika turi kumwe rero n'umugabo ufite ubuhamya ufite ibihamya ufite ibimenyetso kandi Imana ikoresheje muri iki gihugu nkuko mwakomeje kumudusaba muti mutugarurire uri ya muntu yatubwirije ibintu bikomeye turamukeneye n'ukamara icyumweru utamuzanye rero yanyemereye yankundiye reka adusuze twumvijwe irye kare umukozi w'Imana urakoze cyane mukozi w'Imana Musonera kumpa ikaze kuri Shiloh TV TV cyerekezo TV nziza TV igira amashusho akeye usibye n'amashusho ikagira n'abagabo bagana ibiganiro byiza namwe mu present ibiganiro mukamura abantu beza cyane turabashimiye cyane no nitwa Pasteur Ntambabazi Jean Baptiste nkaba ndu umugabo nkaba nkorera Imana mu itorero rya DPR nkaba nishimiye ko ngiyogaruka hangaha kuyo twongere tuganire ndabakunda cyane ariko mbere yuko nari gusubiza ndagira ngo nshimire umukristo umwe wavuze ngo iyi televiziyo ifite icyerekezo ngo kari Imana yavuzeho gikomeye ndamushuje ari izi ku mpamvu z'umutekano we nagubwe neza Imana muri ndahara ikagugu Imana impu mugisha rero kuba yarabibonye andi makuru yameze neza nge nta kibazo mfite ni rusange covid hasa abantu bamaze kuba bane bari gukira ibisanzwe ntegereje Imana uko abandi bose bayirindiriye muri make mu Rwanda turi bumashimwe dore ibintu byinshi barimo baragenda bayifungura ba mashuri ngagiye kongera no gufungura ubivuga wiki cyangwa se bitekereza iki ntekereza ko ari imbaraga nyinshi leta yashyizemo yego ariko yamana no kuzishyiramo natwe abaturage tukagira imyumvire yigiye imbere yo kugira ngo dufashe leta kugera ku ntego kuko icyorezo gihari ibintu byose byarahagaze ariko numva ngo ni imbaraga zo mu buryo bwombi nzego za leta abayobozi n'abaturage ndetse n'amatorero menshi n'uruhare babigizemo rwiza cyane Amen. Kindi kintu nakunze ni iki kintu cya cashless. Kuba umuntu atatwara amafaranga mu ntoki ubu nta wakwiba bari kuri SIM card yawe restore ukishyura gutyo ibi nabyo ni programme nziza kandi nibwira ko leta igenda idukorera ibintu bidasanzwe. Uramutse ubonye nkaho abayobozi bari niki shora kubasaba ku kijyanye n'imiyoborere cyangwa se nibyo bintu bindi by'iterambere ni nk'iki ushora kubasaba mukozi w'Imana. Ravuga abayobozi ba leta cyangwa bitora ba leta nabasaba ikintu kimwe gusa gukomereza gukangurira abaturage kujya bakurikiza ibyo leta basaba cyane kuba batwifuriza ibyiza no gushyiramwe imbaraga mu gukangurira abaturage ariko ntekereza ko iki kintu cyabaye cyiza ku buryo covid naramutire yangiye burundu dushobora gukomeza gukoresha ubu buryo bwo kutwaza amafaranga ariki dafatika mu ntoki ahubwo ubu buryo ntibuzaveho buzagumeho kuko no cyambere yenda ntabwo nize ibintu by'ubukungu ariko icyo nzi cyo hari amafaranga leta itakaza buri gihe kubera gukwemprima andi mafaranga so yaro cashless umuntu agenda yohereza ari amafaranga yohereza uyatunze uyahundi icyo byo byatuma nta amafaranga y'u Rwanda aguma hamwe kandi ntasaze vuba ikindi cya kabiri umutekano w'amafaranga yawe niyo yagutwara telefone ntiyatwara amafaranga yawe ntiwajya mu nzu ngo yewe umuntu uko nta kintu kiriyo abari safe ari ahantu hamwe kandi niterambere ryiza ni n'uburyo bwiza ubona ko buri smart yego aha urakoze rero ubwo duherukana twarimo tuganira ku bintu bigiye bitandukanye ariko none by'imbaraga twabazaga inkomoko y'umugisha ku mukristo nibyo twaganiriye ushobora kuhita usacinga icyo kigisho nacyo kiriho munsi uhita ukibona uyu munsi rero nifuje kugira ngo nze kumenya umukristo bundi uruhare rwe mu itorero cyangwa se ku gihugu nuruhe ubundi nk'umukristo muri rusange mukozi w'Imana murakoze cyane ndabashimiye nkuko twasobanuye inkomoko y'umugisha narigarukaho twabonye neza yuko ikintu cya mbere ari ugukiranuka yego cya kabiri ni ugukora gatatu ni ugutanga hariho gutanga ufasha abakene
kuko buryo kuboko gutanga kugira umugisha kuruta kwakira uzarebe umuntu abivye amasaka make yabivye se yasarura uvanga umuntu wese udatanga ntashobora kongi kubona byinshi cya gatatu ni ukumenya gukora imirimo y'itorero aho twabonye ko icyacumi n'amaturo n'amashimwe ibyo bigomba gutangwa kugira ngo itorero ritere imbere rikomeze rikora kandi ibyo bintu Imana yabivuze kera ngo nuko muzane ibyacumi n'amaturo kugira ngo mu nzu yanjye haboneke ibyo kurya bikwiye no kuvuga ngo ikiba kiriho Imana yashaka kugira ngo abantu bamenye gukora muri ubwo buryo ya administration de l'église ibintu bigomba gukorwa yamira imikorwamo kandi Imana ibigaragaza mu buryo bwiza ngo nuko nimugira umugisha mukunguka muzane kimwe mu icumi n'amaturo mu nzu y'Imana ndashimira Imana ko nubwo turi muri covid ariko abacuruzi barungutse abakozi ba leta barakoze abantu bagendaga bakora rero iryo hame nta waryirenza ngo arire yabasuzuguye imikorere y'Imana n'uburyo Imana yabikozemo nk'uko igihugu nacyo cyagombye kubaho gifite ya misoro abaturage bagenda bazana ariko twe itoro ntidusoresha ahubwo nishingano za buri mu mambure kumenya neza yuko itorero rye ritagize icyo rikena ritagize icyo ribuze cyane ko Imana yamuhaye uburyo bwo kubibona Imana nishimwe cyane amen hanyuma rero ku kibazo warumbajije kijyanye uruhare rw'umukristo mu iterambere ry'itorero n'igihugu ni ikibazo cyiza cyane yego Mani shimwe mba ngukoze mu ntoki nuko turi muri covid utabyemererwa ariko ni ikintu cyumvikana uruhare rw'umukristo mu itorero rye mu iterambere ry'itorero iterambere ry'igihugu nkongereho n'akandi kantu n'iterambere ry'ahatuye yego ry'umudugudu ry'umurenge by'akagari mwisibo ibi ni ikibazo umuntu wese yagombye kwibaza akazirikana tunashingiye kuri bibiliya ni ukuvuga ngo ubundi itorero ryiza ni itorero rihindura aho rigeze rihindura aho rigeze niba hari abasinzi rikabahindura niba bakira abasinzi ahubwo rikabatoza kujya gukora noneho rero itorero si rwa rusengero rwubatse ahubwo n'abari muri rya torero yego nuvuga ngo hari inkuru zimaze zisirikira cyangwa zivuga ngo kuvuga ngo bakasobanura ngo urabizinga abakristo n'abanebwe ngo birirwa mu nsengero oya ntacyo bakora nemuraga abantu babagandishijwe ntekereza ko atari ubwo buryo ahubwo n'abantu babyumva nabi bakanabikora nabi bakanabitwara nabi Bibiliya yaravuze Pawulo yandikira abantu bamwe arabwira ngo ni mu Batesaloniki arabwira ngo udakora ntakarye yego ngo ntimukabe bakaziitereyemo nuvuga ngo Imana ikeneye ko abantu bakora yego nuvuga ngo uruhare rw'umukristo ikintu cya mbere agomba kuzana ko Yesu yaravuze ngo nimugende mubwirize abantu banyu yego mubahindure kuba bigishwa mubabwire kwitondera ibyo nababwiye turimo turajyana rero ntabwo kuba umukristo bisobanura kudakora ahubwo ikitera abantu impamvu ni nababyumva nabi nabanebwe bo muri karande bitungiye ubunebwe ariko ubundi umukristo yagombye kugira uruhare mu iterambere ry'itorero mu iterambere y'igihugu mu iterambere ry'umuryango cyane cyane ko byagombye guhera mu muryango rero iyo umuntu atabikoze ugasanga rwa rugo rufite bwa bukene ufite yanzara uzasanga kenshi ni nyirubwite ubigiramo iki uruhare naho nashaka gutekereza cyane ibiri tuvuga gukora Pawulo yadondaga amahema abandi bose bagiye bakora kubera iki bagira ngo bagire za mpinduka uruhare rero rw'umukristo niyo nziza kugarukaho ndabanza ndebe ikintu cya mbere tugomba kureba icya mbere ni ukubanza kugira imibanire myiza muho dutuye niba nabanaga n'abantu nabi umuntu agahinduka rwa rugo rwahoranaga imikimakimbirane amakimbirane agashiramo wa mugabo waraga kubita umugore bigahinduka abana bakabona uburere bwiza hanyuma yarangiza yamaze guhindura aho hantu agahindura urugo rwe burundu cyambere akazana nk'amahoro umutekano iterambere ry'urugo rwe kuko urumva amafaranga yajyanaga mu kabari ayo yajyanaga mu bindi byaha runaka mu busambanyi n'ubujura deja yabanje guhinduka umutima burya ibintu byose biterwa biva mu mpinduka z'umuntu nibuka ko niba nabiganje sinibuka hari agatabo k'umugenzi uri hangana mbisubiremo aho
mu Kristo yaganyaga na mugenzi n'abatari aramubaza atari ko kucy'abantu bagwa n'ukubera iki mu Kristo aramusubiza ngo impamvu bagwa biterwa n'ibintu bitatu bahindutse bahinduye idini ariko ntibahindutse umutima bahindurira imyambarire ariko ntibahindura umutima bahindura ibyo barya n'ibyo banywa ariko ntibahinduka iki umutima so nduvuga ngo misiyo ya Yesu haleluya nuko best man nuko abantu tugahinduka iki umutima so nduvuga ngo iterambere rya mbere lalamino haleluya nduvuga ngo iterambere rya mbere umuntu afite n'uguhinduka umutima kugiti cya ugahinduka umutima iryo niryo terambere rya mbere Yesu yavuze mugende mubwira abantu bari bahinduke nduvuga ngo iyo utarahinduka wa mutima wahindura icacu kajya murindi wava muryo urimo kajya murindi ariko utarahinduka umutima ntaterambere wagira ngihe ikibazo cya mbere dufite gihora n'amagambo agaragara mu muri Matayo Yesu yavuze ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose muzagira gute muzabyongerwa nuvuga ngo ikigoye n'ukubanza gushaka ubwami bw'iki bw'Imana bukaba muri wowe ariko abantu barabubonye uko batuye ko Kristo ari umwami n'umukiza igisigaye n'ukwibika ibanga ryo gukiranuka kandi ntago biba inyuma ntanubwo bikorerwa no mu rusengero ni mu mutima hano imbere sinzi niba uri munyumva neza bibanza guhera hehe mu mutima impinduka ya mbere ni hano mu mutima muri mate ni wazanitera mbere utari warigeza none ntago kuko nawe ntaryo ufite rero ikintu kitugoye gituma uyu munsi wa none abakristo batagira uruhare mu iterambere ry'umutima ntabwo bashaka kubanza guhinduka umutima barashaka kuba membre de l'église sengera muri iri pasteur wanje nuyu umushumba wanje nuyu apotre wanje nuyu nuyu ariko ukibaza na adresse ariko we nahinduka iyo ni step ya mbere impamvu atanahinduka uzarebe aza intebe izavunika nayivuna itasohoka ariko mu Kristo wahindutse azabonya ko intebe icyo yagize gute yavunitse yagombye kwibaza ngo izi mikorofone izi ntebe nicara ibirimo bikorwa n'uruhe ruhare mfite muri urwo rusengero ndimo ubwo twageze mu ruhare rw'umukristo mwitorero mwitorero ariko hari uzabona n'intebe nivunika ahita ati nimwiyigizeyo ahita avuga ati mukureho muza ntashobora kumenya ngo iyi vase yahindutse ite ko ntago bimureba ibyo ntago ucyashaka na adresse ya poso we ucyashaka na adresse ya pasteur we ucyashaka no kwisha amatora aremereye manini turayazi ati uririmba hati ndirimba ha ariko byukuri akaba atazi ameze nka wa mugabo utarahindutse utazi uko abana biri uko baryamye uko bari mbega we nta makuru bafite none no mu iterambere ry'itorero umukristo yagombye kwibaza ngo n'uruhe ruhare mfite mu itorero ryanjye pastor harundi mu Kristo yarangarije arambwira ati nge narakomeretse nakomerekeye mu madini we narakomeretse nasengeye kuri uruka ndakomereka ubu sinshobora kuzongera gukora umurimo mu itorero nzajya ngenda nyine ku cyumweru ntiyicare ririya mbirebe ririya bishira nsohoka nkaba nk'uyu ubwo ngo aracyakomeretse aracyafite n'ibikomere kandi nadahinduka nibyo bikomere bizamugora urumva ko yashakiye mu madini ni menshi yego gukomereka hari impamvu zabimuteye ariko impamvu ya mbere niwe njyewe nkora ibyo nshinzwe gukora ibisigaye ni n'abayobozi bagomba kubikora kuvuga ngo nzicara hariya ngo ntibindeba ngo mpunge nazengurutse amadini nkomereka si idini ryamukomerekeje ahubwo uzamubwire ngo ubwe nawe ni igikomere kigenda dore impamvu igikomere kigenda yagombye kubanza gukemura ikibazo yaratanye n'abo bantu ba mbere ntahita agenda ubusayo amadini turimo nuko ari shyashya honi abamwe bibaza oya nusha kuri imbaze bararize oya ni nge ese simba muri ADP sindi pasteur imo se none se bivuga ku maradio nti mubyumva yego none se ngende urivemo suri nge njanwa n'iki kandi shingano yanjye ari ukuzana amahoro mu itorero inshingano yawe ya mbere ni ukuzana amahoro mu itorero nta nubwo nge najya mu itangaza makuru ngo mvuge itorero ryanjye nabi ni ukuzana amahoro mu itorero none amahana araje nturwanye nayo ngo yarangize nagira ngo nyumve neza nagahagurutse nkarwana ariko se koko ndi mu itorero kurwana cyangwa ni mu itorero kurizamura
Sinzi nimo nkuriki. Ndakumva, ndakumva. Niba ndi muri Shilo, naje kugira ngo marane cyangwa naje kuzana amahoro muri Shilo. Yo. Niba itekerezo byanjye batabyumva, ni ntuzi kindi giye bazabyumva. Ariko dutekereze kuri Eri ubwo yabwiraga wa mugore ko yasinze. Hana ni marira oherera mubwira ati we usigaye usa mu rusengero wo gusiwasinze uzageza he ni sindwe ryawe niki buriya harimo abakristo umuntu ashobora kubwira gutyo bakahita bahaguruka bakiruka bavuga ati sinza nagaruka bageze gutya hari no barondora ibyaka bavuga ati jewe bamvangirirweho uruva sinzasubirayo nabavangirwe nabageze gutya ariko umugore yaciye bugufi kuko yarashinzwe kuzana amahoro yarazi nicyo ashaka ubundi abantu benshi bahindura amadini batazi nicyo bashaka harabahindura idini bashaka imyanya kandi imyanya ntiwapfa kuyibona harabahindura idini bakeneye byubahiro harabahindura idini bakeneye kashe kandi mu itorero nta mafaranga bamwe haba amahoro n'umunezero tukakugisha Yesu gatanga ituro gasohoka ugategereza kuzana harabaza mu itorero bakeneye ibyubahiro kandi ha nta byubahiro bihari bamuterere nebe imbere ntabwo bikunda ntabwo bikunda Ibi ni ibintu by'Imana ni ibintu utakira muri nta teori bigira nta pratique bigira uwishakira muzamura nuwishakira mumanura ari umunuzi ubusubiza yirudaseka ari umunuzi nari mfite umushumba noneho igitondo kimwe yibagirwa izina rye aramusuza nguraho ngo mwene da aturaho umukobwa wanjye aramusuza nyine yaramwishimiye undi aravuga ati jyewe n'igihe tumaranye yirengagiza izina ryanjye sinzagaruka muri iri torero si koko ni ikintu nakunze kuvuga kimwe iyo abantu bahindura idini yagombye guhindura itorero ariko afite intego ituma ahinduka umutima yego ndabyemera ko ushobora kumva aho usengera hatakuguye neza bijyanye n'ububona imisengere yawe ariko wigenda ugiye gushaka intebe abari tangira se bazivuyeho nubwo ngo wagombye kugenda ushaka amahoro niho nakubwiye cyagiye mbigaruke mu baba ababyumva babyumve nabwiye ngo urugero itoro ndi murarizi musore yego ndarizi ni ADPR ni ADPR kandi uri baye mu imyaka n'imyaka 30 na intambara zora zibyiganamo murazumva mwese wari wunyumva ku kinyamakuru giye mvuga oya none se hari paruwase nyobora oya hari umudugudu nyobora se oya none wari wumva nashakuje se oya ibyo basaba bya bizaje narabibuze hoye intego yanjye ni ukuzana amahoro mu itorero intego yanjye si uguhangana no kujya kwandika buryo ziko ajye niye wansebya uko ushaka ajye ntagusubiza kuki ntagusubiza erega iyo uvuze nkavuga mba nkuru yabanze ibitorero kuri sebya nabi yego yego aho bire yavuze ngo yemwe kintu cyazanye ibice mu itorero kikarisuzuguza abataririmo umuntu mwizite lokando ne mai zala foteo lekuwa samaye nuvuga ngo ikintu cyambere umuntu w'Imana aho unyumva mu itorero ryose waburimo iterambere rya mbere mu itorero ryawe zana amahoro zana amahoro zana impumuro y'amahoro amen egereza abantu amahoro haleluya wirwanisha inyungu zawe Imana nibishaka izakwicaza hizasha amen haleluya si ngombwa ngo uhaguruke urabyumva ute no Nje babanje nabakurikiraho nabandi ibyo bashoboye babishobojwe n'Imana ibyo batashoboye abandi bazabikora ikibazo kiri turwane ikibazo kiri tugosa kuzango nange ngo bande no Imana yabishatse musoni ntuzi ko turi kuri izi mikoro yego zo kuri Shilo TV Imana yabishatse mu gitondo yakwimuruka isanga muri Canada utiri uhimba himba kuri kw'Imana yabishatse yakugira potere utiri urwana nabyo utarwani uwo mwana ababirwanira ntibazabibona ababirwanira ntimuzabibona ababirihirimbanira ntimuzabibona muhirimbanire gukiranuka no kuzana impinduka iya mbere n'amahoro yego Niki Imana yaduhamagariye yaravuze ngo imbuto y'amahoro ibibwa mu mahoro n'abahesha abandi ki amahoro nuvuga ngo umusada wa mbere ikitorori gushakaho n'ukuzana amahoro mu rugo rwawe kuzana amahoro aho utuye kuzana amahoro muri korali uririmbamo kuzana amahoro muri worship team ubamo kuzana amahoro muri biro ubamo kuzana amahoro kuba pasiteri mu bana icyo kintu mu kazi ukazana amahoro ukazana impinduka ihugu kikabona amahoro warangiza ugasanga niho ugize contribution nziza kuko icyo dushaka cya mbere ni iki ni amahoro amen
Hallelujah. Amen. Kuko umwami wacu Kristo niwe mwami w'iki wa mahoro. Ibyo rero abenshi bahindura idini ku bintu nakubwiye bitatu. Icyambere cyubahiro, amafaranga ari bwo bukire, ikindi no gushaka kumenyekana no kumva yahageze. Mundi nk'urugero. Ni ngombwa ngo niba utanze icya 10 cya miliyoni 10 bakuvuge mwizina hano. Babimenye. Ntabwo uramenya bagushijwe nuko batavuze ko bayatanze. Cyane. Bibiliya iravuga ngo ukubaho kw'iburyo ni gutanga. Ukwibumoso. Ni ukagira gute? Niko kabimenye. None. Ngo giye ngo ntibamvuze. Umva nibuka ijambo Yesu yavuze ati intumwa 72 abigishwa be ngo bagarutse amugira ngo abadayimoni batwumviye ngo Yesu arabwira tumva amabwire mwishimire ko amazina yanyu yanditse mu gitabo cy'iki cy'ubugingo ati ntimwishimire umva ngo yishimira mu mwuka aranezerwa no kuvuga ngo icy'ingenzi nuko wanditse mu gitabo cy'iki cy'ubugingo icyambere tuvuze ku mahoro contribution ya mbere na mahoro umusanzu wa mbere igihugu n'itorero rigukeneye na mahoro icyakabiri ni ugukora gukora aha gukora kuba umukozi muri iryo torero kuba umukozi mu gihugu igihugu ndashaka kuvuga nitonzeho ku itorero kuba umukozi mu itorero kuzana impinduka kandi kuzana impinduka si ukuvuga ibitagenda ahubwo no gukora ibitagenda subira amako kano kuzana impinduka si ukuvuga ibitagenda ahubwo no gukora ibitagenda amen amen kandi niba uruzi bitari mu rwego rwawe sanga ubishinzwe ari kugenda n'ikinyabupfura unerekane icyo washobora muri ibyo bintu bitagenda amen amen sura kumvise buriye nakumvise neza umuntu akagusubirishamo nanjye no kuvuga ngo kuzana impinduka si ukuvuga ibitagenda ahubwo no gukora ibitagenda kandi wabona utabasha kubikora ukegera abashinzwe kubikora ukanabereka n'uruhare wabigiramo yego mana ishimwe cyane amen ikintu ugomba kuzana mu mpinduka ntugomba kuvuga urugo rwawe hanze uko umugabo atamene ibanga ry'urugo uko umugore atamene ibanga ry'urugo ni nakutagomba gusohora amabanga y'itorero hanze y'abatarimo ibitagenda bivugiraho bigomba kuvugirwa bikosorwa bimukosorerwa cya kabiri no kugira ibanga muri rya torero bana we unyibukije Noa Noa sinda kambara ubusa ngo umwana waramubona ikibazo soko yamubonye ngariruka ngajya guhamagara abandi arababwira ati muze yambaye ubusa itorero ryawe rihuye n'ikibazo niwe baye uwa mbere kujya kukivuga kandi biragaruka ikagera no mungu ugasanga umuntu huye n'ikibazo mu rugo ariko ugasanga aritangira publicity kandi bo bababwira nta kintu bari bumufashe baramwumvira ubusa barabaseka ubusa n'abantu ni nicyo kintu kiba kiriho ntabwo wakagombye gufata uwo mwanya ngo ujye kubwira abantu bitareba kuko urimo uratuma abantu bataka itorero urimo uratuma abantu bataka igihugu uratiza umurinda badakunda ibyurimo uratiza umurinda bari inyuma yabyo si byiza Nibi bintu byabaye ikintu namaze kubona muri iminsi satani yatwaye abantu b'Imana ikintu kitwa ibanga yabasigiye umva amafaranga yo ntaye hari yabaye make abantu barakenye ariko ikitwa amagambo bagikizeho sinza ahantu barangwa bagikunguhayeho banza ntaje duwano mazibafa bafita akarnwa kavuga bavuga nibitavugika bareba nibitareba Nuvanga uyu munsi satani yasigiye abantu akanwa pe oyo ushatse gukira bashira imisoro y'amagambo baravuga nibitavugika baravuga nibidahari ariko mu Kristo wazanya amahoro ushaka impinduka ntasenye ibyo yubatse ntasenye ibyo yubatse haleluya ntanubwo avuga ibyo yatanze nta muntu uvuga ibyo yatanze ngo na Tanzania ndavuga ibyo yatanze Iki kintu numva tumaze kukivugaho mu iterambere ndashaka kwivugira ku kantu kanyuma icyo gihe tumaze kubona ikindi agomba kugira ni iterambere ry'ibifatika amazu ku mabiro ibintu byose bakabihindura ku buryo usanga itorero abantu nta kibazo bakenye abantu batifuza ngo habuze iki wibaza ngo kuki abashitsi batabonye amazi ahubwo ibaze ngo ni iyihe karito y'amazi nazanye ikarito y'amazi nazanye ni iyi kandi kuki ngo kuri protocole badaha abantu amazi ahubwo kuvuga ngo ese y'amazi nazanye kuki batayatanze ntabwo uri umukristo mu iterambere wo kuvuga ngo kuki bitabaye ahubwo ibaze ngo ibitabaye ni uruhe ruhe nako kuki ntabikoze
Sora byumvise none. Ndabyumva. Kuki nabikoze kandi nagomba kubikora. Igisoza ibindi nundi azakomeza ryaterambere. Ugomba kubera ijisho abayobozi bitorero. Ukabareberaho batabona. Yego. Ukabumviraho batumva. Ariko muri byose kugira ngo bashe kubungabunga umutekano w'itorero ry'Imana. Icyanyuma gisoza ibindi. Ugomba kumenya ko icyacumi amaturo ishimwe n'ibindi byose wabona n'inshingano zawe nk'amambure w'itorero. Yego. Hari amatoro ntasha buzuko si byiza ko tuyavuga ariko genzi ko hari toro rimwe cyangwa grise imwe cyangwa abandi. Iyo bari barakubuza ukibeshya ukaza gutegura umushinga nk'ubukwe. Bakwishyuza yose. Baba barakubuza bakabara kubona. Bakavuga bati ha ikikuzanye rero. Turabigukorera. No kuguhambura banza kwishyura rwa warapfuye. Urumva niba bakwishyuza ibintu warapfuye. Kuki tutakabikoza ukiri muzima? Ese birya bintu bitanzwe umuntu yapfuye kugira ngo bamunyuze mu rusengero. Amuri kibundi bimwunguye. Nuvuga rwango cyo gihe ukavuga ngo itorero mu buryo bwo mu mutima amahoro ubutunzi no gufasha umurimo w'Imana. Yego. Nicyo kintu Imana dushaka. Ku gihugu ikintu cy'ambere byose birasa. Byose birasa nta na kimwe mvanye mu byose. Ku gihugu nacyo ugomba kuzana amahoro ahuri. Muri cyo. Iyo amahutuye aho nga niba wari umuntu ukora ibyo habakuzi urahinduka numara guhindura hindura isi butuyemo ugomba kwitabira ibikorwa by'iterambere byose kuko umukristo si bumuganda ubukristo bwawe buri kumunzani kandi koko birivuga ngo mwubahabayobora ntibatwarira inkoto busa batwarira inkoto busa ariko ibaza kubura umukristo muzima abantu batangaza umuganda ukajya mu buriri baza kwishyuza ibishingwe n'umutekano ubwishyura kandi uyafite ntiwishyura umutekano ntiwishyura ibishingwe ntabwo uri muzamura igihugu cyakubyaye imisoro gukwepa imisoro aho ndahagera nitonze aho ndahagera nitonze nuko ngo icyo kintu muri yo contribution wagombye kuba uwa mbere mu gushyira mu bikorwa imyanzuro y'igihugu cyane ko yose iba ari mizima hari ukwishyura iby'ibishingwe by'isuku bahita umusanzu w'isuku hari umusanzu z'umutekano hari nibindi yabikintu byiterambere nuko muri iminsi nta muganda ibaze byukuri koko niba igihugu gisabye ngo abantu tuzakora umuganda wowe ukajya mu mashuka ni kibazo ubwo se ugiye mu mashuka kandi ari umuganda ugomba ni ukuvuga ngo mukozi w'Imana iterambere ry'umukristo icyambere n'ukubaha na gahunda za leta iki kintu Imana ishobora kugihanira umuntu kuba yasuzuguye amategeko ya leta ese ubundi wasuzuguye ufite inkota ukoresha umwuka we abamwubaharya reka mvuge ntishimagare niba wasuzuguye ufite ubushobozi ufite mabuso ufite gitansi wakubaza ngo ibi nibi nibi harya ukore afite n'amapingu afite n'abapolisi bakureba harya ukoresha umwuka ubwo bamwubashe ubundi aha tugomba kuharura yaravuze ngo tujye twubaha abayobozi bose iterambere rya mbere umukristo nyumva pasteur revera mushumba ba potre n'abandi mwese nimuze tujye mu bikorwa bya leta babitubonemo yego babitubonemo mushumba wa paruwasi mu potre ahana herereye muri karitsiye boneka muri gahunda za leta umukristo ahaherereye kuko impamvu ahaherereye azemo ikindi kigomba gukurikiraho itabira ibikorwa ibyo arije byo ugendere na gahunda ya leta nukuvuga ngo iyo wakijijwe uri umukristo ufite inshingano zo kuzamura igihugu cyawe witabira gahunda zose z'igihugu aha ukamenya kwishyura imisoro kuko niba uri umukristo ugahimba fagitire ubukristo bwawe ni forode nabwo buraforode nukuri ntabwo ari umukristo bw'ukuri byagombye kwicara ngo tugende umukristo niko yaririmbye ngo genda umukristo kandi nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugu byose nta na kimwe wikiranuka mu masengesho no muri korali ngo nugera ku musoro wa leta Rwanda Revenue uyibeshye Imana rero irakurikirana kandi na Rwanda Revenue ntizakorohera contribution y'umukristo imbyiza mu gihugu niba afite ikora kibyara inyungu natanga umusoro niba afite ikindi bindi kwitabira mitiweli buhambere mu kuyishyura niba ari byo bavuga muri iminsi banyumve neza nta twe turimo turavuga iterambere nk'ubu hari ikigega bashyizeho cyitwa ngo ejo heza
abakristo ntago bakize ni ikigega cyiza cyane cy'ubwizigame burambye bavuze sho heza iyandikishe ishyura ibintu byose none icyiza kiriho cyagihe abantu nivuga butumwa musone ibaza kuba biciye nko mu kagari mu mudugudu bati murebe musonera ni umukristo w'intangarugero turamwemera aboneka mu byitorero aboneka no mu bya leta nta gahunda yica azana amahoro afasha abantu ikintu kuye gukora rwanyu ubukene ahuri buryo umukristo agomba gukora akiteza imbere agakoresha amaboko ye agateza nabo baturanye n'inshuti ze nabo ukirinda gusaba no gusabiriza ukirinda gutega amaboko kuko twaba kristo dufite ibanga ritubwira ngo gutanga bihesha umugisha kurusha kugira gute so iyo ni principe tugomba kugira twe tugomba gutanga ko tuzi ko bihesha umugisha kuruta wakiriye icya gatatu icyo nanjye umwuka numvisha mpaye ko amen ikijyanye n'amasengesho gusengera igihugu ukivuga heke urimo urancokoza neza urancokoza neza yuko ndi ndendera kubigarukaho ubundi musone hari imigisha igera kuri itandatu umuntu atagomba kubura cyambere hari umugisha w'ababyeyi yego biri no mu mategeko y'Imana icyo ni cyane ubahe so na nyoko kugira ngo bashe kuramira mu gihugu hari umugisha w'itorero iragushyingira reka gufata neza yego hari umugisha w'igihugu iyo cyumviye uri degembye yego iyo utacyumviye wisanga amageragere amabuso zira Madrid no kuvanga uhora uyihishahisha ubundabunda kuko hari ibyo udafite yego no kuvuga rero ngo gusengera igihugu ni inshingano kuko icyo gihugu ugituyemo ukibyariyemo ukibamo ni uhahira ni utuye nudasengera aho utuye urabusigaje igize ni inshingano z'umukristo bibiliya nabivuga musengera ababayobora urakabyara naho hantu rero burya dukwiriye kugira n'umugisha w'igihugu hari undi mugisha nzakubwira umugisha w'impano umuntu atunze asakuza ngo abahanuzi ngo barishakanwa none se batarije umunwa mu gihe abandi imana yabaye izindi impano yo kuririmba urugero bakajya mu mabuwate bakaririmba bakajya mu bitaramo bakaririmba undi nawe muhaye impano yo kureba wijya kure hari n'imipira ikinwa hari abantu yakaguru hari imana ishyira impano mu kaguru hari abishyira mu maboko hari abagira gute niba umuntu yaramuhaye kuvuga ubutumwa akavuga ubutumwa bikamwinjiriza we musebya ngarisha umunwa ahubwo wowe urisha iki iyo ni buri muntu wese rero impano ye niyi mutunze kameramana atunzwe na ukamera umwigisha atunzwe no kwigisha umuhanuzi atunzwe n'ubuhanuzi bwe Ronaldo atunzwe n'akaguruke umushoferi atunzwe na perimiye nuvuga ngo buri muntu wese imana yamuhaye ikizamubeshaho icyo bita kubaha impano yawe ariko ndagira ngo nitugaruka tuzaganire ku kanwa k'umuhanuzi kanwa k'umuhanuzi ndumva icyo kintu ushaka karagahora kavuga neza imbere yanjye ndagatinye ukavuze nabi kandi byo ntabwo ndazabikora kuko ntabwo naza akanwa k'umuhanuzi ndagira ngo mubwire ikintu ngibyo kuko itorero ryagombye guhindura aho riri no mu gihugu kirimo yego nguho urugero abakire benshi muri Amerika n'abakristo n'abakristo pe ariko urabona ikisha abantu hano muri Afrika turi mu Rwanda hari ukuntu nabivuze ubushize uraseka ndigendera ndakomeza ntakundi ni umuntu wavuze kuri ntuzamwe ngo Imana yavuze ngo hahirwa bakene mu mitima ariko saba bakene mu mifuka ntago bikunda no kuvuga ngo ikiriho abantu barashaka k'Imana ibaha nkahigiye kwempurima amafaranga kuyakora oya ntibibaho uragomba ukore ikiranga umukristo ni ukuba akazi ntugomba kuba akaziitereyemo bisaba ngo ukore ukoresha ntusuzugura akazi kawe kuko biravuze ngo nzabaho umugisha kucyo muzagerageza kugira gute gukora sicyo tuzavuga cyo muzerekeza amaboko ugasanga nubwo ngo mana ngo ndirukana ubukene ndirukana ndasenya ndarandura ndakubita ndavanaho ntabwo byose ni ibicyuvuga ntabwo ushobora kwirukanisha ubukene akanwa ahubwo ibyo Imana yaguhaye ukureshya n'ukungana niyo contribution yawe kugira ngo ugere ku k'Imana yakwemereye aha rero nashaka kubisoreza mvuga ngo mureke turebe ijambo ry'Imana uko rivuga riravuga nzabaho umugisha kubyo muzagerageza gukora nemera ko ushobora gukora ntibiguhire kubera ko satana kurwanya rero aho niho abanyamasengesho duhaguruka tukohereza
tukarwanira uburenganzira bwawe ariko wakoze ubusa ubone sasa tafi uri mu buriri uraryame mana wampaye ikerekezo uri mu mashuka ntago bikunda no kuvuga ngo ibintu buri gihe reka nkubwire muvandi ibintu bitangira ko kantu gato yego gira ikintu ukora imana igira ikikuremeraho ngira igitera mbere yo n'icyambere nuko tuzana amahoro ho turi nuko duhindura ubuzima ho turi tugahindura nabandi ubuzima kandi tukaba intangarugero ho duherereye haba mu itorero haba no mu gihugu imana iguhe umugisha urakoze cyane rero mwe mwe mudukurikiye ni pastor Nambabazi umukozi w'Imana uzwiho gukorera Imana kandi ndizera ko unyuzwe mu izina rya Yesu ariko umuntu agukeneye ashobora kukubona gute biroroshye wambona kuri Facebook Nambabazi Jean Baptiste wambona no kuri WhatsApp ugende kuri nimero 0 7 8 5 5 20 28 0 7 8 5 5 20 28 YouTube ufite channel yitwa yitwa gusengarwa nziza cyane dukunda namwe mujye mujye muyikurikirana namwe yitwa gusengarwa tuhanyuzaho bitekerezo ikaba ari channel itibanda ku madini itavuga ku matorero ni channel ivuga butumwa nk'iyanyu yanyu ko ariko yanyirarenze kuri yanyirarenze ndayikunda mugira amashusho meza for sure mugira amashusho meza mugira studio nziza mugira ibiganiro bona byimbitse bikora sound nziza ariko cyane cyane ibiganiro bikora ku mutima ku mutima nituze kubeshya abantu nituze kugira abantu ngo Imana iraje bahereza ibitangaza ibyo byavuyeho ahubwo gukora abantu bakabura n'icyo nkundirica no rero ubona ko byibura mukagira n'abantu babe intellectual kandi mukagira rwo muzana n'abandi bivugira ibindi byabo byiza tukabyumva ariko nibura wakurikira ugasanga ni channel nziza ngusaba ko ukurikiye Shilo TV ukore subscribe mu gifaransa ni sabone maze numara ku kanda ku ruhande hari inzogera ihari urahita uyikora uyu bana notification umva inkunga yanyira kenewe dukunda Shilo TV twese namwe muyikunde musangize nabandi mwereke bagenzi banyu kuko ndakubwira ngo nukora iryo terambere ukazamura igihugu ukazamura n'itorero n'ukuri Imana izaguha umugisha nicyo cyatumye basaduraka na Bednego na Mesha babaho kuko bakunze banze kurya ibyo kurya by'amahanga bahitamo kurya ibyo kurya by'iwabo ni bahera ubutware mu gihugu cy'amahanga burya yukunda igihugu cyawe ugakunda itorero ryawe rikunde ntukanyurwa n'amatorero yo ku ruhande iryo urimo niryo kwiye kugiramo iyo contribution Imana ibaho umugisha mwinshi cyane amen reka tugusabe rero urangize usabira abantu umugisha abantu badukurikiye ya mana nyiricyubahiro nyiramahoro nyirugutabara nyirugukomera turagushimiye ko wavuze ngo nuko tugira impinduka aho turi hose ndagushimiye ko utanze impinduka kubakurikiye mwami iyi televiziyo bakurikiye batega amatwi bumva bakurikiye Shilo bakabateza amatwi baneze TV bumva ijambo kugira ngo bahe impinduka abari bari mu bukenu bazamure abari babaye batabare abarwanaga intambara mwamu bane nabo kandi Kristo bari afite impungenge abumvaga batangiye guterera icyizere itoro ryabo uyu munsi ubongere mw'imbaraga bumve yuko n'umuririmbyi yavuze ngo buri muntu mwitorero rye abubohejejwe muri ryo ubaho ibyo kurya n'ibyo kunywa turagushimiye mwamaho covid igeze n'imigenda mu Rwanda abantu bane bare babonetse rwose twanezerewe tufite ibyiringiro ko ari no munsi atazaboneka numwe nuhabwe icyubahiro humugisha mwami Shilo TV humugisha bakameraman humugisha batanga ibiganiro humugisha bayisengera humugisha bayitera hunga kandi Yesu tugubwe neza dutegereje impanda yabakijijwe kubwa Yesu Kristo urakoze amen shalom Imana wa mugisha amen.